Ariko mwenza, ko muri iyi minsi mbona agiye batari kumpamagara, nta mukiriya ufite, kandi ko njyewe mfite inzu nyinshi ariko ntabwo bari kumpamagara, nta mukiriya waba ufite ngo umuhamagare turebe ko twamufata? Sha, Imana irakoze ahubwo kuba muhuye nawe. Ibaze ko nari mfite abakiriya banesha umutwe bashaka amazu n'ibibanza. Wowe urimo uratinda, muhamagare turebe ko twamufata. Hari ikindi ubundi wowe? Reka nze ndebemo nimero ya wa mugabo, ubundi nkwereke uburyo tugiye kurya amafaranga ashyushye. Hamagara. Umva, reka nze ariko ngiyi nimero ndayibonye. Hamagara. Allo, bimeze bite se? Mwiriwe neza. Ni wa mukomisiyoneri mbese ya. Nari maje guhura na wa muntu nyine ufite za nzu n'ibibanza, nagira ngo nyine ngire ukuntu biba bimeze, nyine wasimbuka ukahagera ukareba ukuntu bimeze. Muzehe Kwizi rero naje n'amafaranga, naje nyazanye, hanyuma ndaje tujye kureba izo nzu. Iyi turi kumwe aka kanya, nta kibazo. Mubwire ko ari ahantu heza cyane. Numva nta gisigaye, reka nze tugende, naje nkugezeho. Koko inzu zirabuze, abakiriya barahari, ariko hari abakomisiyoneri nzi mwenzangu n'akandi kagabo kagufi. Uyu munsi ndameneka, ewa ndameneka. Ubu se kariya gakobwa karamfatara? Noneho nzibifatira, ndazica, ndazikanda, umva. Allo? Allo? Yego, ndakumva. Nari mfite umukiriya w'inzu, nta nzu wandangira se? Umva, njyewe ni ahantu ngize nyine mfite tu, hari umugabo twari tumaje guhura bita Kabujari, nyine yarambwiye ngo yarabifite. Nari mfite umukiriya rwose ushyushye byatanje. Ngaho se njyanayo mwana, njyanayo. Sawa, nari nyine, bye. Banguka, banguka, banguka. Sawa, turavugana, bye. Sawa sawa, ndaje. Sawa sawa. Ahoy, iyi deal ngiye kuyikina, ngiye kuyikina, amafaranga nyabone, nzaza kunywa uyu munsi ndameneka. Akoze mwenza, ko bajya bavuga ngo abakomisiyoneri nibo babeshya, uwo mukiriya wahamagaye ari he? Ariko ari mu nzira. Ah, tugende turebe ko duhura, tugende nyine turebe ko duhura nimba adafite gahunda. Inzu zirahari n'izindi. Ahubwo andi makuru mfite wa kintu. Kagira inkuru. Umva, kabiri byambwiye ati afite, umva, umukiriya. Twayariye none. Umva, twayariye. Naze Fasha tubafate. gutya. Umva. Uyu munsi noneho harashya. Aho ubundi mabuja urangurira, umva, uyu munsi uransindisha, ugomba kunsindisha nkanywa, sibyo, ku buryo noneho gutaha biri bunanire. Ahubwo icyo ntabwo ari cyo kibazo. Mbara twagendeye, ntabwo turagera iyo tugiye. Oya mabuja, ni hano hepfo twahageze, hano hepfo, hepfo, hepfo n'inzu ni hano hepfo. Ubu ngiye kukugurira inzu ahantu twayirambagije, turebe ukuntu imeze. Muri bariya basore bagutereta, uzagusuzugura umusiga ujya iwawe. Nose papa, ugiye kungura inzu y'ikingana gutya? Mwana wanjye rero, muzehe Kwizi, ngewe nkanjye mfite amafaranga, ngomba kukugurira inzu yawe. Nabonye bwa busore muhurira mu nzara bukubwira ngo bwarubatse, ngo bufite amazu. Ndaje nkugurire umuturika w'inzu, agusuzugura ujya iwawe. Yewe papa, byaba ari byiza nukuri, urankunda pe. Niwe mukobwa mfite wenyine, ngomba kukwitaho. Muzehe Kwizi nanjye amafaranga se ko hari wowe, umwana w'umukobwa isa aramutetesha akamutonesha, ejo umugabo yashatse atazamusuzugura. Kandi kwa muzehe Kwizi nta cyahabuze. Tuzamuke tujye kureba iyo nzu. Dore cyane ko abakomisiyoneri ubu ngubu barantegereje. Ariko mwenza, Oui. njyewe nimba ari ibingibi byo kuza kunyiriza kuri iri zuba, umbwira ngo umukiriya araje, araje, njye ntabwo ibintu tuzabivamo. Nimbwa tugiye gukora affaire irangira nibyo, umukiriya wahamagaye ari he? Umva, nakubwiye ngo ihangane, we ari buze. Ahubwo se mwenza, Karame. Ko wambwiye ngo abakiriya bahamagaye baraje, ubu ngubu bari he? Baraje nyine, none se wakwihanganye ko baje nyine? Reka dutegereze turebe ko bo wabwiye ko ariho turi, reka tubategereze. Ntabwo amasaha ararenga, nawe ugire ko ibyo bintu byo gupanika. Si ngaba se mabuja? Ni Dore. bariya. Dore ni bariya, ahubwo ubu ngubu ubu tugiye gushaka inzu byabaye. Uraho komisiyoneri? Mukomere, mukomere kabiri, muraho neza sha. Ariko rero mwakerereho gatoya. Muraho mabuja. Mumeze mute? Rero nk'uko mubizi, hano dufite inzu ikora ku muhanda kuri kaburimbo, ikora kuri gare. Hano hirya gatoya hari ibitaro. Muze tubereke inzu iri hano. Hano imbere hari ibitaro, hano hepfo hari gare. Ni inzu nziza ikora ku mihanda ibiri kuri kaburimbo, ifite parikingi imbere, ifite douche na toilette ebyiri mu nzu. Ni karibu mwese. Nangahe se? Iyi nzu ni miliyoni 30 bashakamo yonyine, mabuja. Miliyoni 30 zose? Mabuja, ntabwo miliyoni 30 ari nyinshi ku buryo iyi nzu umuntu atayihaha, kuko urabona ni nziza. Ako kado, miliyoni 30 hari aho bazitora? Mbese uratanga ayo, mabuja? Miliyoni 20, nimba mutazifata mugumane inzu yanyu rwose. Mabuja, sinkubeshya, iyi nzu miliyoni 20 ntabwo batanze na 28, barayanze kabisa. Ngenda baha miliyoni 20, nimba mutazifata mugumane inzu yanyu. Sha mabuja, ntabwo ayo mafaranga twayemera pe, usibye yuko ni makeya. Reba ayo mafaranga ngo miliyoni 20 ni makeya. Mabuja, Ntacyo, wongera. mugumane inzu yanyu. Ongeraho, Mutahe mabuja. kado, ah ah. Mureke tugende. Twigendere. Turashaka Mabuja, ubumbye inzu nziza gusa. Ah ah, ntayo twaye. Ubu niba ubaha 28. Turashakira ahandi ariko. Iriya nzu ni nziza. Ako kadari, njye nawe ninde wishyura? Ni wowe wishyura, ariko iriya nzu mabuja 27 nayo bayafata. Dutahe nigumira. Ikibazo si uko ngurira byeri ntari. Yo, uzamu umugisha yo. Ntacyo nasohoka, nawe usohoke sha. Ubwo sha iyi nzu ngiye kuyigurisha, ndakwirukana ujye mu cyaro. Oya, ndajya kuba muri geto sha, amafaranga yarabuze sha. None se bose, nuramuka inzu uyigurishije tuzaba hehe? Njyewe rutegese sinjye wifatira umwanzuro sha, nta muntu ujya umvugiramo. Oya bose, ntabwo ari uko mushuzuguye, ahubwo ahantu twari dutuye ni uko hari heza. Wayashaka kandi uvuye mu ntara sha, ubu utangiye kumpagarika umbaza wanga ko nigurishiriza inzu yanjye sha. Eh? Reka, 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 reka. Ariko bose, wibuke yuko n'amezi amaze kuba 2 nta kintu wari wambwira na gito. Ngiye kugurisha, ikibazo cy'amafaranga ndayagutaye sha, iwanyu Burera sha. Eh. Ariko bose, ntabwo ari uko mwishyuzi, ahubwo gusubira i Burera ntabwo ushaka gusubira mu cyaro, ntabwo mbishaka pe, ntabwo ari kugusuzugura. Niko sha, ahubwo genda sha umanagure ziriya nkweto, ndaje ndabo komisiyoneri njye kwinywera agacupa sha. Eh. Ariko bose, ako kantu mubwiye wakagombye kugatekereza. Umaze iminsi nanywa itabi, maze iminsi Oya, oya sha, iyo kandi nzoga. abakomisiyoneri we nta kintu kikurimo. Dore ngabo ba bagabo. Muzehe kwi. Muraho, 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 muraho. Cyabaho sha. Yego. Makuru yawe se? Uyu ni umukobwa wawe? Naho mabuja. Uyu ni umukobwa wanjye ngiye kugurira inzu. Yampaye nkareba. Eh. Urabyiriye, mukomere sha. Rega muzehe kwizi nanjye ntabwo. Inzu rero dore ni iyi ngiyi, iyo ureba, iyo ureba. Ni iyi ngiyi iri hano? Eh, ruguru ahangaha hari ibitaro, hepfo hari amashuri. Inzu nyine irimeze neza, ni ahantu hafi y'umuhanda kaburimbo. Ngira ngo urabibona ko kaburimbo igera iwawe. Mwana wa, dore inzu rero ngiyi, hanyuma reka tuyirebe uyishime twishyure. Nta kindi. Ego papa. Tugende tubereke rwose inzu se ko iri ahantu heza. Nta kibazo, Reka ndabona. baranyishimira n'ubundi. Ndabona nta kibazo hafite rwose. Utakaza we. Karame, karame. Muraho neza. Sha, niba abakomisiyoneri sha. Mukomere cyane, amahoro, amahoro. Niba abakomisiyoneri sha. Ndabona ari we sha. Urashaje aka kanya ra, umukiriya namuzanye ni ugukora affaire irangira. Njye se rutagahise kuko najya ngorana pfa kuba ashyushye. Tugende, reka twahageze. Ni uyu musaza turi mu rugero rumwe. Dore n'uyu rwose. Murakomeye. Waho neza wa mugabo. Makuru, amakuru. Iriya makomisiyoneri mukorana. Turakorana cyane. Bite mwana? Umwana akiga, muzehe. Umwana ariga, nshatse kumugurira inzu akiri mutoya. None se komisiyoni, ubundi bisanzwe iyo nzu nangahe? Ni miliyoni 35 zonyine, muzehe. Miliyoni 35 uko ari nyinshi ra? Oya, ntabwo ari menshi ukurikije ukuntu ino nzu wayibonye kandi iri ahantu hafi y'umuhanda. Rwose ntabwo ari menshi pe. Ayo mafaranga ni menshi sha. Ayo nabatumye sayo, muzehe. Akomisiyo nubaze, ayo nabatumye sayo. Miliyoni 30 nyishyure, aba bahite banavana. Oya Rutagayisa, ibyo bintu ntabwo wabidukora. Ujye umenya ko tuba twakoze akazi rwose pe. Aha siwumva bya binini nari ndimo mvuga, abakomisiyoneri niko babaye. Rutagayisa, ndayaguhaye ayo mafaranga. Kora, muzehe. Miliyoni 30 zo ndazifite. Sawa sawa. Ariko nta kibazo, Rutagayisa. Niba mwumvikanye n'uyu musaza twakuzaniye, ugomba kudukorera ibyacu tukajya kwigenza. Dukorera feri tugende. Niko sha, ubwo mbakora affaire sha. Cyane rwose pe. Rutagayisa zo sinyangora, muzehe, sikumvikanye. Nta kibazo. Sawa, ndaza kubahemba ukisubira da. Oya, nta kibazo rwose. Rutagayisa so sinyangora, uwo ushaka kuyatwara yose sha. Ambo. N'ubundi se ko Aya sha. Komisiyoneri se ntabwo uzi amafaranga afata? Aki mwirwaneho. Sawa sawa. Tugeze. Sawa. Sawa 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 sawa. Muzakwi. Yego. Ubwo ni kuri telefone. Nta kibazo mwana. Sawa sawa. Ni ukuvuga ngo rero njyewe ndumva mfite gahunda nyinshi. Tugende tujye kwa noteri, twandikirane, ibintu birangire, hanyuma ngende. Reka tugereye. Reka tugereyo hanyuma birangire. Munyarutse, munyarutse sha. Twagiye Muri hakiri twihuta kare. cyane. Niko muze rero, utatuye hano ruguru hafi y'ibitaro, ntabwo ari kure bya Nyarugenge. Ariko umwana wanjye iriya nzu ndayimugurira pe. Mfite ibipangu byiza, dore n'ibyo n'ibyo n'ibyo. Nanjye rwose ntabwo umwana wanjye, noneho ibintu byose byabaye bizima.